Tugwaye ikaze cyane ukomeje kubana natwe muri Peace Joy TV ingendi Clement Bagemahe tugiye gukora kuri byinshi bitandukanye ariko muri byo harimo gukora ku muhanzi Theo uburingi imana Theo Jeune uzwi cyane kuri bose babireba nkuko arakitiriroke muri andirimbo yivuga ngo bose babireba tuzashima imana bose babireba tuzashima imana. Okay, tujye kumugarukaho tumuvugaho kubijyanye n'ukuntu yafotowe yicaye hafi y'ikintu bitangwa icyuma akantu k'agacupa kari karimo inzoga zira nzoga kandi nk'umuntu usengera mu idini ryamagana inzoga rya ADPR inyuma y'imbabazi yaramaze gusaba ariko ugasanga baramufotoye akore kikura kukuma atari kukanywa ariko kari uruhande rwe ngo yasinziriye. Byavuzweho byinshi twabatumiriye umutumirwa umunyamakuru umusesenguzi ufite impumuro TV nyirayo agatawuro agiye kutubwira byinshi uko abibona mu mbonize niba uyu muhanzi bose babireba yarifuzwaga ibyiza kwa mufotoye dore ko byasakaye bikagira ahantu hatandukanye nibyo tugiye kugarukaho. Tugwa ikazi uraho neza ari kamanzi bagemaye crema mezute ndashima umeze neza nta kibazo na morale nyinshi pe ehe pe igihe cyose ntarajya muri serikeye nta mpamvu yo kutagaragaza ibyishimo muri serikeye ni mu isanduku ya za rusoro na nyamirambo na gusanza n'ahandi ndacyari muzima ngomba kugaragaza ibyishimo kuko Kristo ari buzeba kuko mumva nta byishimo bihaba muzanza muri kuri ndirimbira heza ariko nge ntabibona ariko mu gihe ndiho reka mvuge brani mbaba n'abazambona ntago nzakubona mvugisha ukure ngo baba uri hafi ariko uzabuhari to ntiwahabura urakoze cyane turakwakire cyane turakwishimiye urakoze cyane abakenera kumenya witwa nitwa Daniel Savinson nka wandi umusesenguzi mu munyamakuru mu gisata cyo bakamana niyo cyo kamana ukaba na nyiri impumuro TV impumuro TV thank you Savinson Theogene uburingi imana uzwi cyane kuri bose babireba tubaze turimbane ka bose babireba akaririmba ku bamwitiriye twumve bose twagiye bose babireba tuzashima imana icyubahiro cyayo bose babireba. Uyu mugabo aherutse kuvugwaho ibintu bitari byiza cyane ndetse anagaragazwa ku ifoto afotorewe hafi y'akantu ngo bita kuma akantu n'inzoga n'inzoga mu ifoto ndabona ari bond 7 ni bond 7 umvise Theo asinziriye yambaye ikote rijya kuba umweru yego ariko we yasinziriye ku ruhande n'agakapu ku ruhande karimo kwaha buriya yanze kukivana kugira ngo batavane n'imifuka ndi kubireba hano okay ariko no bamufotora ari kumwe n'iyo nzoga bita cyuma akuma uwamufotoye iko yarafotoreye kuri iyo nzoga bihamya ko yayinyoye yayinywaga cyangwa amusinzirije ese wamufotoye yamwifurizaga ineza urakoze cyane reka hari akarimbo ke nkunda kavuga mu ndirimbo ze zose yaririmbye yaravuze ngo so kwimara inyota so kwidakama iyo ndirimbo hahirwe n'uwakumenye Yesu hahirwe umuntu wakumenye twagiye uyu mugabo yafotoye ejo bundi yarafotowe hanyuma uwamufotoye yamuvuzaga neza ese bigaragaza ko byanatumye andirimba n'indirimbo yindi avuga ngo niba warambonye waramaze ntabwo nagutumye kumvuga niba warambonye waramaze sinagutumye hari ndi yahimbye nyuma yaho ati nababujije kuntega ibimene by'ibicuma none murongeye munteze ibishishwa by'imineke numusizi ari ku mutipe numusizi cyane uyu papa rwose reka uyu mugabo manze muvugeho ego uyu mugabo Theo Jeune bose babireba ni umugabo w'umwanditsi ku byo yandika ni umwanditsi kuko ibyo yandika yahisemo intego yo kubyandika byandika neza adahusha kabiri afite abantu bamukurikira benshi ubaye Theo wavuzwe ku bintu bikomeye cyane kugera n'uyu munsi udafite imbaraga kandi bibi
ariko nibyo yemereye ko abakobwa bateye amada ngo yarabateye amada n'abyihana n'abyihana ya aribyo yemereye n'abana arabemera ariko kugira ngo ube uri umuhanzi nkuri ya wakozweho ibintu n'amarorerwa nkariya akaba gihagaze uyu munsi akinatumirwa biba ahantu bake oya ariko tunagarutse so kumu ntabwo ntawe yatumye kumuvuga ibi ariko ni numuhanzi burya wabaye kirangirire muri East Africa n'uyu munsi ni kirangirire mu Rwanda Burundi Uganda na Tanzania burya naroza muhanda cyangwa n'indirimbo ziko n'ahantu hose zikoreshwa yego no hose akoreshwa ya kandi navuga ko ari umu superstar mu miririmbire ku bahanzi abandi ba mu ndimi bavuga ngo ni umu legend legend ya nta muntu ushaka kwamara nkate mu miririmbire mu Rwanda biragoye eh biragoye ndetse kugeza uyu munsi mu mboni uyu musesenguzi uyu munsi abantu bakomeye cyane bigoye guhita bakubitwa hasi bigakunda mbonyi na Israel mbonyi na Israel oya mbonyi Israel ni Israeli na Theogene bose babireba. Eh, ngo kwitasi bikunde biragoye. Biragoye. Ngo basiga umwanda biragoye. Biragoye kandi. Ariko nabo birasaba ngo bitwararike bo kwisiga imyanda. Yego. Yego. Aho kandi mvuze kutagasubiyemo. Bitwararike be kwisiga imyanda. Bo kwisiga imyanda. Atagira abantu bo kubyuriraho. Babyurira. Amaze gufotorwa kuriya bihamya ko yabaranye kare akantu mu mahame y'idini rya DPR asengera amasabye muri imbabaze. Reka tubivugeho gucya rero. Ibintu ni bibiri. Nkimbona uyu musesenguzi. Ojene bose babireba we ni imana we ubwe ni imana na satani nibo babiza ukuri ta ntagajya reba arareba reka nkubwire uburyo satani amaso yirayaze reka nkubwire uburyo umwuka kwa yobo imana yaramubaje ngo satani uvuye ko mu kinyejana se ni kera none se ariko satani wa kera ni nawe uyu munsi satani zikoresha digital azikoresha digital ajyana n'igihe ajyana n'igihe arahari aratureba akatubiye ikoze twitinda utaje noneho uyu bose babireba ni buzukuri ko ibyabaye hariye ariko ubwi arabihakana kabiri babufotoye igicupa gifunze ntago bamufotoye ari kukinywa ntibamufotoye anagifite no mu ntoki biragoye kubyemeza ngo ni iyi biranagoye kwemeza ko ari cyo byamusinzirije biranagoye no kubyemeza ko ari cyo byamusinzirije we biragaragara yavuga ko yagiye kugama none se ngiye kugama ahantu nkahasanga ikintu cyanyira umuntu ngiye bishinjwe ko ngikoraho yeri niba yaraguye agacuho akagenda kugama agasinzira umuntu akamuca hirya inyanga birama tugira abantu bitwa abazima babi abazima babi cyangwa abazimu babi abazima babi tugira abazima babi batugenda mu buzima batatwifuriza ineza batatwifuriza ibyiza yaba ari pastoro yaba ari bishopu yaba ari aposto yaba ari umunyamakuru yaba ari umuhanzi yaba ari umurayiki ari umuzima mubi tugendana indyarya y'umufarisayo kuko umuntu wafotoye biriya bintu ntabwo ari umuntu uri kure yuko atazi Theo n'imbaraga za Theo n'ibyiza bya Theo muri make Theo yahuye n'umuzima mubi n'umugome umuntu w'umuzima wamufotoye ntiyamwifurizaga ntabwo yamwifurizaga ibyiza yamwifurizaga guharabikwa no kumukubita hasi no kugira ngo akomeze amusiga imyanda nta kindi yamukorera kuko n'umuzima mwiza biriya bintu se byungura iki wamufotoye yaramwubakaga yaramusenyaga kuko inshuro ya mbere njya kwibona ahantu hano biri kwa Filipita niwe muntu wabitangaje bwa mbere n'abandi bantu bajya kuri Facebook bajya no kuma Instagram runaka barabitangaza ariko ntabwo ari wabita uwo muntu wabifasha akajya ntabwo ari Filipita wagiye gukora iriya video ntabwo ari wagiye kumufotora Filipita ntabwo ari we ahubwo wayifotoye akayohereza Filipita ni umuzima mubi hanyuma Filipita se kuki wabibonye akabitangaza ntabwo yamwifurizaga kuki wabitangaje se wahubwo uwabitangaje namaramuko ni yanda namaramuko ni nda kuko ngeta mu nkuru no kubyumva nta jwi rya Theo numvise ntaryo nta version ni yego iriye gutangaza bagufotora ku mwezi ibi ni wowe cyangwa si wowe yemere cyangwa hakana na te wajya kubivugaho yabivuzeho nyuma y'ibyabaye yaravuga ati yabonye nari ndi kugwa ati ku iyi foto nangira ntunguye yabonye biri gucicika ati nangiye ifoto irantunguye ntabwo nari nzi ko iyi foto ihari nge nari nugami none ni gute uyu muntu wagiye gufotora ifoto yaba umugore yaba umukobwa yaba inde tutitayeho ni umuzima mubi kuko ntacyo byungura sosiyete ntacyo byungura ubwami bw'imana cyane cyane ko Theo ataririmba secular aririmba gospel ni ukuvuga ngo ni ukumwangisha ni ukwangisha imana muri Theo byaba ari ukuri byaba bitari ukwangisha Theo mu bantu b'imana ni ugusebereza imana muri Theo
Yego. Niba byari nukuri. Kandi gusebya Theo n'ugusebya Imana. Gusebya Imana kuko ni umukozi w'Imana. Okay. Kandi icyo biri bwungure societe y'abantu bakunda Theo. Abindirimbo za Theo zafashije ntacyo biri bubungure. Ni bizibakomeretsa, ni buzumwangisha Theo, ni igitutsi ku butumwa bwe. None se publica ibonye iriya foto. Wumvise ko yabyakiriye nk'ukuri cyangwa yabonye nko gusebya umuntu. Hari impande byiri. Yego. Hari abamwakiriye nk'ukuri batari abakunzi be cyangwa batarabanzi batakunda ibintu bimwe buri wese afite uburenganzira cyangwa bafatanyije na wa muzima mubi cyangwa bafatanyije na wa muzima mubi bamushyizeho ibyasha bamwemerera ko yakoze amarorero. Okay. Hari n'abandi barebera ibintu ukuri bakavuga bati ibintu si ukuri kandi si ubundi byaba ari ukuri ibyo bimaze iki mu nyungu z'ubwami bw'Imana. Abantu bari babitamfashe uko bitari ariko nkanjye nk'imboni yanjye y'umusesenguzi byaba ari ukuri byaba atari ukuri ntacyo bimaze. Uyu muntu w'umuzima mubi naho abazima babi bose bari babakecuru baba abagore baba abasaza baba abasore baba inkumi ntacyo bimaze kuza gufata ibitungura societe n'ubwami bw'Imana kubishyira hanze. Buriya ntihagira uwo muzima mubi wavuze se hari uwogeze ukeka bavuga ntabwo namumenye buriya se ntiyashakaga ngo mugire ingaruka yo gutumirwa cyangwa na ADEPR yongere mutenge uko ADEPR uzi ko bari baramutenze kera nyuma kuri ingoma iza yagatengurwa. Uyu muzima mubi yari afite ibintu bitatu harimo ishyari ryuko atari Theo kuko aho Theo yageze naho ari nta ruhare yabigizemo kandi umuntu utakuruta ntabwo kugira ishyari kandi we ntabwo afite icyizere ko yahagera ntabwo yahagera aho Theo yageze ntabwo yahagera. Okay. Umuntu utakuruta ntashobora kukugirira ishyari kandi umuntu ufite ishyari ni mwene wabo n'umuruzi. Yes. Umuntu ushobora kukugirira ishyari yanakuroga ngo upfi. Ikabiri uyu muntu yafite ishyari Theo yagiraga ngo idini cyangwa abantu bakurikira iyobokamana bamwangi n'idini rimwata n'idini rimwatake cyangwa rimutenge bongere batenge bya bindi byabo byo muri yego. Gatatu yabashaga kugira ngo Theo yongere agaragare muri rubanda no muri sosiyete nk'umuntu udafite icyamaze nk'umupagani cyangwa umuntu wihanye ibintu ariko akaba yongeye kubigarukamo. Urumva rero nta cyiza kirimo kuri Theo ku muryango we no kuri sosiyete y'abakurikira Theo. Akoze cyane. Nubuhe butumwa waha Theo wahuye n'iriya sanganya? Nihe butumwa waha uyu muzima mubi wise ubuzima wafotoye akoreza ifoto? Icyo naha reka manze mpere kuri uyu muzima mubi n'abakiriye inkuru ubahe ubutumwa. Reka mpere kuri uyu muzima mubi. Uyu muntu wagiye gufotora Theo aho uri hose nizere niwumve iki kiganiro wihane ujye ukora ibintu bikureba ibifitiye umumaro igihugu na sosiyete n'ubwami bw'Imana. Amateshwa n'amazimwe ntacyo bimaze. N'abandi bameze nkawe mwisubireho. Kabiri abantu bakiriye iyi foto Theo bakamufata bakamujajinga uko babishaka bitonde kuko nta kuri kozima bafite. Tujye twumva ariko twitinde kuvuga, twihutire kumva ariko dutinde gusubiza kuko ntago tuzi hagati ya biriya ukuri kwariho byashoboka cyangwa ntibyashoboka ariko ukuri kuzwi na nyirubwite. Gatatu Theo reka mubwire ngo akomere. Ntabwo arizo ntambara za mbere ahuye nazo. Akomere akomeze umugabo ariko amenye cyane ayirinde uko agenda uko avugwa aho yicara n'abajyana nabo n'abagendana nabo. Okay. Amenye ko mubo bagendana harimo indyarya n'abazima babi. Amenye uko yitwara, amenye uko yigenza bimuha isomo, amenye ko aho ari hatanejeje amaso y'abantu ndetse na Satani. Abakiriye inkuru urababwira iki rero? Abakiriye inkuru nababwira ngo bitonde kujija inkuru ya Theo. Abantu bayakiriye ndabisubiramo birinde guca urubanza mu gihe batazi ukuri kw'ikintu. Cyane cyane kuko twagiye tuvuga ibintu kenshi tukagaruka tugasanga rimwe twateshutswe ururimi rwadushutse kandi abo twaciriye imanza atari ko kuri. Yego. Aha, urakoze cyane. Urakoze Theo kugenda ahura n'ibibazo uramubwiye ati na wirinde mu bagendana nabo. Ariko Theo ubanza nta manager agira. Ntabwo mbizi, ashobora kuba adafite manager, ntabwo mbizi, ariko uko yaba ari kose amenye uko yitwara, uko yigenda mu bantu yitwararika. Ubundi se Theo buriya yaza kurega, yari kurega nde? Kuko hari hano kwandagazwa. Yari kurega Philip Peter wasohoye iriya foto bwa mbere. Akayisohora kandi atabonye. Njyewe nyibona,
nyibona nayikwiye ku rukuta rwa ariya Philippe tanuwahe n'umunyamakuru ufite ikinyamakuru kiraho kiraho ya ubwo nukuvuga ngo ibyo ari byose uko niwe yari guhera warika ariko we yarungutse wabitangaje yaracuruje yaracuruje izina rya Theo ehe barateho hari amategeko ariko murengera yatanga ikirego yego arahari cyane yagombaga kumurengera muri make bo ntiyaregwa umufotoye yaregwa watangaje ya kuko umufotoye ntamuzi yagombaga kurikwa mutangarije inkuru iyo nkuru akaza kwisobanura none ubu bigeze byararangiye ndumva nta kintu kiriho ku gisaga yararangiye ari nkawo wafotoye kuri wabigenze gute ari nabimenya byambayeho nyine byakubaye muri make bikubayeho urakora iki ngiye nshobora kwitabaza amategeko wowe nicyo nashaka gusubiza nyine nakwitabaza amategeko kuko izina ryanjye kurigira ngo uritesha agaciro uryangisha abantu biri mu mategeko mpanabyaha ya Repubulika y'u Rwanda ribo ikurikirana ya ngiye nakwitabaza amategeko nabibwire n'abantu ntihakagira umuntu upfa kuguhohotera uko ariko kose ufite amategeko akurengera okay yeah urakoze cyane Daniel Stevenson kuba uduhaye ikiganiro cyiza cyane aho tugarutse kuri Theo nuko yasizwe umwanda kugarutse kuri byinshi cyane turagushimye urakoze cyane Toto wakoze cyane muri bira ntago byo bakubwami bw'Imana bisenye ubwami bw'Imana byo bakubwami bw'Imana muri sengu bw'ubwami bw'Imana muri macyo amufotoye yasenye Imana yasenye yasebereje Imana muri Theo Jeanne amusiga umwanda aho yubatse abantu arahasenye yakoreye Imana si yagwa kuri shitani kuri shitani wamuhembye kuko Imana muri macyo uramuzima mubi wavuze ni umukozi wa shitani na satani cyangwa baravu cyangwa ni magara ye na maraso ye baravu uramuhamije wakoze cyane murakoze cyane turagushimiye cyane eh ntabwo tubashimire mwese bwakomeje kubana natwe ibihe byiza mwandike commentaire mutubaze mubaze byinshi mujye munaza tubaho ibiganiro buri wese ushaka kwisanzura dutanga ikaze mu buryo umwe kubundi bihe byiza nange Clément bajya mahenda bashimiye nawe Daniel Sylvester ndagushimiye cyane murakoze cyane ubuntu bw'Imana bubane namwe amen amen.